The Zoom TV 24. Mukahigirwa Garase. Nkaba ntuye mu karere ka Gisagara, umurenge ni uwandora, kagari ni Cyamukuza, umudugudu ni Urusenyi. Na ikibazo ufite ni iki? Nge mfite ikibazo cy'umwana wanjye nabuze. Umwana wanjye yagiye hari kuri 16 n'ebyiri z'ukwa gatatu 2014. Yangana gatitwa gande. Umwana yagiye ubanza yarafite n'imbari 14 n'imbari 5 ntabwo nyibyibuka. Ubundi yitwaga Musaba Imana Marie Gorette. Nuko agenda ku mpamvu z'imibereho mibi nk'iriya navugaga hariya. Agenda ndi hejuru ndi ubundi nyine iyo muri iyo minsi ntapfaba yarapfuye umwana ubwo ngo yuririye moto hano ruguru ngo ajye Kigali agenda atyo ubwo nyuma cyo korashize amezi 5 umwana yarampamagaye ambwira yuko ari Kigali nti ati rwose mama yi ndashaka gukora ukwezi uku nguku akaba 6 ati nkahita ntega nkagaruka nka kusuhuza nuko atukande nkareba ukareba nuko meze ubwo byarangiye gutyo ngo ntaragaruka ntaragaruka cyokora hashize nk'umwaka n'igice yahamagaye umuntu hano ruguru karamubwira ati kubera imibereho mama yinamusizemo ntabwo nzagaruka Icyamukuza kuko yarapfuye ndabiza amakuru yuko mama yapfuye ubu rero uri muzima umwana wawe niki umubwira doro umwana wanjye ikintu umubwira agahinda kiyo kagiye kuntembagaza noneho n'abashinyaguzi banshinyagurira none nk'umuntu rwose wa nkorera ubufasha agakorera Yesu baho niwe nda wakamumbonera niyo basi nakumva ko ariho byonyine numbize ugatagize sha mu mwana wawe niba akumva akora iki ntacyo niyo namwumva byonyine yuko ariwe akareba kununu niwe nda yanamvugisha byonyine niyo atanaze mwumva yuko ariwe byonyine ibyo nabyo byanshimisha hatagize uguma kuncuhurira noneho barashaka kunyica ngo aranyohereza amafaranga ngo kuri ngo kuri nuze ngo mobile ngo munuze bya bindi barebamo bakandamo bya imashini ngo kuri computer no kuri kuyuma kose nimba zabyumva nimba azaboneka yanyijije amarira mfite yandinze abarimo banshinyagurira koko ari imfura yanjye nimba ari n'amarozi yasenze akamutamuruka nimba nguba ngura musaba nibura ko yanaguhamagara byo nyine nkumva yuko ariwe nacyo nagumye kumva n'abanshinyagurira byo nyine mana amagambo yanjye nayo ngayo nta kundi ihangana ariko niba kumva azaza mana we nawe utarakanda subscribe kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi turabakunda.